Uyu munsi hirya no hino ku isi ikoranabuhanga rigezweho rikomeje kuvugisha abantu ni ChatGPT uko ryakoreshwa hafi muri buri kimwe cyose. Iyo uje ku rubuga nyine rwa ChatGPT ukagira icyo uyibwira hafi mu rurimi urwo ari rwo rwose, ariko cyane cyane ibikora neza cyane mu cyongereza. Hari ibyo ikubwira haba ari kuri internet, haba ari kuri YouTube, ku mbuga zigiye zitandukanye, ndetse natwe hari ibiganiro bigiye binyuranye twagiye tuyikoraho ushobora kuba wabireba noneho ugasobanukirwa. Iri ni ikoranabuhanga rero risa nkaho ryikoresha, aho rifite ubwenge navuga bw'ubukorano. Ushobora kubibaza ibintu bigiye bitandukanye hanyuma ukabona ibisubizo kandi bikwiye hafi muri buri kintu cyose ushobora kuba watekereza nyine gisaba kwandika, ibisaba ubunararibonye n'ubuhanga navuga budasanzwe. ChatGPT iragufasha. Uyu mwanya tugiye kureba uko wayikoresha mu burezi. Uri umunyeshuri, uri umwarimu, ese ChatGPT wayikoresha gute ikaguhereza umusaruro? Uri gutanga ubwo bumenyi, niki ChatGPT yakungura ku buryo ushobora kuba wayikoresha? Uri umunyeshuri uri gufata ubwo bumenyi, ni ikihe kintu ushobora kuba wakifashisha muri ChatGPT ukabona ubwo bumenyi neza? Mbaye ikaze muri iki kiganiro. Niba utararebye ibiganiro byacu nyine byatambutse bivuga kuri iyi ChatGPT, wabireba cyangwa se ukaba wanifashisha n'ibindi nabyo byagufasha cyane. Niba wakunze iyi video wayiha like, niba uri mushya kuri iyi channel ugakora subscribe, ugakora no kugera kugira ngo ibiganiro bidasanzwe nk'ibi byibageraho mu buryo bworoshye cyane. ChatGPT yaje muri kubona ko ntisanzwe, twari tubwiye tubwire akantu gatangaje mu kinyarwanda. Muri kubona ko ihise tubwira ibintu byinshi cyane, izindi nyinshi cyane, ariko cyane cyane ikora ibintu byinshi kandi neza iyo uyibajije mu cyongereza. Ariko hano yitubwiriza na translation y'icyongereza n'ubundi ugasobanukirwa. Rero dukomeze igice cya mbere. Tugiye kugaruka uko ushobora kuba wakoresha iyi ChatGPT nk'umunyeshuri. Noneho tuze no kureba ikindi gice, niba ibintu ushobora kuba wakoresha ChatGPT yawe nk'umwarimu uriho urigisha, niba ibintu ushobora kuba wakoresha ChatGPT. Gusa iyo ubaje nyine ChatGPT ko yagukorera ibikorwa cyangwa se imikoro yo mu ishuri, irakubwira iti nyamuneka ibyo ngibyo ujye ubyikorera. As an AI language model, I'm not programmed to write schoolwork for students. Ntabwo nshobora kugufasha ibintu byo mu ishuri, nyine jya witekereza hanyuma ubikora. Ahubwo yo ishobora kuba yaguhereza ubufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Rero turebe buno bufasha, hanyuma ariko ugomba kumenya ko wenda hari nk'ahantu mu bihugu bigiye binyuranye mu ma university ndetse bagenda bayibuza abanyeshuri nyine kuba bayikoresha mu ishuri, bati nyamuneka mujye mukoresha ubwonko bwanyu. Natwe rero ibyo tubagezaho hano ni ukugira ngo urebe igishoboka uko ushobora kuba yifashisha, ntabwo tuba tukubwiye tutigenda uyikoreshe mu ishuri. Hano rero twayibajije nk'uburyo bugera kuri 20 ishobora kuba yadufashamo nyine nk'umunyeshuri. Hano ishobora kugukorera ama essay yakoze neza cyane, ishobora kukwereka ibitekerezo ku ma topic cyangwa se ingingo zigiye zitandukanye n'ibindi. Nawe ushobora kuba wayibaza muri ubu buryo nyine, ntuzi uko yagufasha byose ChatGPT irabigukorera. Ushobora kuyibaza uko nyine yagufasha uramutse uri umunyeshuri. Twakomeje rero noneho tuyibaza ama prompt ni gutya uyitegeka. Nyamuneka muziga ikintu cya prompt, kuko muri isi y'ubwenge bw'ubukorano artificial intelligence nicyo kintu kigezweho cyane. Ese nize prompt dushobora kuguhereza, tukabihereza nyine ChatGPT ikabagira gute, ikaba yadukorera? Dore rero ibi ni bimwe mu byo ushobora kwifashisha ukandika gutya ikagufasha. Can you help me understand the main concepts of this chapter? Ni chapter wenda runaka utariho wumva neza, ushobora kwandikira gutya ChatGPT none ugashyiraho iyo chapter nyine hanyuma ikagusubiza. Ushobora kuyibaza uti ese ni gute nazajya nandika imyandiko myiza cyane, ni nk'ubuhe bumenyi skills nkeneye kugira ngo icyo kintu nkomeze kugikora neza? How can I improve my note taking abilities during lectures? Ibintu nk'ibyo mbega. What are some effective strategies for this subject? Ibintu nk'ibyo ni bumwe mu buryo bwinshi cyane ushobora kuba wayitegeka kandi ikagira gute, ikagusubiza. Kugira ngo byose uriho urabibona. Can you suggest any online resources to help me with my homework? Ufite homework se uri kwibaza niyo hantu ushobora kuba wayikorera. Urugero hano twese dufata iyi ya mbere, iyi prompt ya mbere, hari chapitre utari kumva neza kandi koko nibyo. Can you help understand the main concept of this chapter? Iyo chapter wenda dushyiraho genetics. Utu tuntu kudushyiraho ni byiza kuko birafasha nyine muri prompt engineering
ugomba kudushyiraho ibyo ugiye kwibwira none iyo chapitre ukayikurikizaho. Rero yahise ibitubwira concept ziri muri topic cyangwa se chapitre. DNA izanamo ibintu nyine by'ama DNA, izanamo ama genes n'ibindi bintu byinshi, ama chromosome 46 kandi rumwe 23 n'andi 23. uri kubona concept yagiye bitubwira. None ushaka ko ikomeza kugusobanurira urayibwira uti keep going, wibuke nyine uri kwigushaka kumenya byinshi cyane. Hano itwereka andi ya ma concept yose, gene expression, itubwira genetic variation, genetic disorders byose ubwo hano rero urakomeza ukayibaza nyine. Urugero niba nk'iyi ngiyi utayumvise neza, ushobora kwibwira uti extend cyangwa se explain me more about genomics, ikakubwira byose, ikagusobanurira, ikageza na conclusion. Urugero wenda hano nayibwiye ni I don't understand what DNA coding is, hanyuma hano ihita igusobanurira. Rero urayibaza ni nkaho muba muri kuvugana n'umuntu. Hari umuntu wenda ushobora kwibaza se ChatGPT itandukaniye nuko twandika muri Google. Urabiza hano iyo wanditse muri Google icyo bakwereka nyine, urugero wenda wanditsemo DNA coding, icyo bakwereka nta kindi ni uruvangitirane rw'ama website agiye atandukanye. Urugero hano muri kubona ko DNA cyangwa se genetic code nta nubwo ari byo bahita bagohereza, kandi twayisabye DNA coding ariko isubireza genetic code n'undi byose nuko ari bimwe, ariko hano urukubona ko bitandukanye. Urugero bino bivuye kuri website kandi nyine nibyo baba barakoze, rero nicyo biba bitandukanye. Hano muri kubona bahita bagohereza aho ushobora kubisanga ku website menshi, ariko hano muri ChatGPT ikiza cyayo ihita iguhereza igisubizo ako kanya, kandi nyine navuga kiri personalized bitewe wenda wowe n'ibyo ushaka. Wibuke turacyari ku munyeshuri kwiga. Noneho reka tujye kuri kwandika essay, ibyandikwa, imyandiko n'ibindi. Se ni nk'izihe nama ishobora kuba yakugira kugira ngo ujye wandika ibi byandiko n'imyandiko myiza? Hano uratangira nyine ikabikubwira read and research, ikabikubwira focus on the introduction, byinshi cyane, use clear and concise language, ibintu byinshi cyane. Hano tubibwira tuti what are some tips hano nyine twabibwiye, irakomeza. Hano rero twahise tuyisaba ibingibi kutwandikira umwandiko mugufiya ku bigendanye n'uruhare abanyaEgiputa ba kera bagize ku iterambere dufite by'umwihariko mu bya computer, ndetse no kuba turi gukoresha nk'iri koranabuhanga rya ChatGPT. Aha rero nibyo yahise tubwira, iradevelopa isa nkaho ikora akantu ka introduction, ariko nyine ntabwo ari ndende, kugira ngo murabibona ntabwo ari birebire. Hanyuma igahita iduhereza na conclusion. Rero wowe ujya wandika ama essay, yaba ari mu masomo anyuranye, history, biology, geography, byose, English, amasomo ariyo yose, hano wayikoresha essay ushaka. Ushobora kuyitegeka ufite wenda amagambo aya n'aya, ukayitegeka mu buryo bwose ushaka, page imwe, ebyiri, eshatu. Yego, hano rero twayibwiye tuti use evidence to support your arguments, use facts, examples and quotes to support your arguments and make your essay more persuasive. So hano rero n'ubundi nyine ni bya bindi, none ari kubona ko twongeyemo ibindi bintu. Hano n'ubundi yahise ibidusubiza, yewe izanamo n'uburyo nyine bwa ChatGPT idusobanurira uburyo aba banyaEgiputa bagiye bakoresha ama algorithm anyuranye, yaba ari gukora ibibazo by'imibare, aribyo nyine byatugejeje ku iterambere rya computing cyangwa se nyine rya computer, ndetse n'aya algorithm tugenda dukoresha uburyo bwa arithmetic n'ibindi byose bagiye bakoresha, bagahita nyine bashyiramo ni ChatGPT, kari naho yavuye mbega dushingiye kuri iryo terambere ry'abanya-Egypt ba kera. Hano rero bya byandiko byawe byose ChatGPT iri capable yo kuba yabihandura. Urugero hano yakuhereje text ndende cyane, ushobora kuyibwira ikagusummarizingira mu point. Hano ni ya yindi ya mbere, noneho twese tuyibwira iduhereza main point. Hano yahise ziduhereza ni ibika bitandatu, n'ubundi bino bireflectinga iki ngiki. Niba ushaka point wayibwira gutya ihita ibigukorera cyane. Ikindi ushobora kuyibwira ikagukorera ibyitwa ngo ni proofread. Hano ni wenda icyandikwa si ngombwa, kano ni akantu gato cyane nayihereje. Urukone iyi nteruro totally ni meaningless, nta gisobanuro cyanya cyifite kuko yanditse nabi mu buryo bwose. Rero ushobora kuba ufite umwandiko wanditse nabi mu buryo runaka, cyangwa se interuro ugahita ubwira uti proofread, agashyira iyo nteruro cyangwa icyo gika cyangwa se uwo mwandiko wose, gahita bigukorera. Dore ngiyi wenda
ifite meaning cyangwa igisobanuro gifatika igendeye kuri iyi ngiyi navuga ipfuye cyangwa se itaboneye wari wayihereje mbere. Mbere mu buryo bwabanje se ni iyi, ugakomeza ukabwira ChatGPT yawe nyine uwe biterwa nyamuneka n'uburyo uba ushaka kuba wayitegeka, hanyuma yo nta kindi ni ukubigufashamo mu buryo bwose bushoboka. Hano ChatGPT ushobora kuba utari kumva ijambo runaka cyangwa se concept runaka, urugero cyane cyane nko muri physique, biology ndetse n'izindi science ari gihe, cyangwa se muri mu bijyanye n'ikoranabuhanga rya mudasobwa rya barimo ibintu bigoranye cyane, urugero wenda nka quantum mechanics, quantum computing, ibintu nk'ibyo. Rero hano twayibibaje, hano turayibigira tuti idusobanurira mu magambo yoroheje cyane nk'aho dufite imyaka 10. Hano rero bigomba gukoresha uburyo bworoshye cyane, nyine kabitubwira ati mu buryo bwo kumva uburyo tuntu duto cyane, particles duto cyane dukoramo. Hano urayitegeka, hano icyo gisobanuro ikagenda guhereza n'ingero mu buzima busanzwe n'ibindi. Hanyuma hano duhita tuyibwira tuti no dusobanurire nk'aba professional, nk'aho turi abanyeshuri biga muri kaminuza kandi nyine mu buryo busanzwe bwo mu ishuri academic. Hano yita bigusobanura nyine standard mu buryo busanzwe bwa nyabwo, ugakomeza ubwo wenda waba ubikopiya ukanda hano ugahita ubikopiya ukagenda ukabishyira aho ushaka. Hano noneho dufate wenda nk'urugero uriho uritegura ikizamini runaka, hanyuma ushaka resources zo kwiga, ushobora kwitegura nyine exam yawe. Hano uyituhereza topic twayihereje domestic electricity, wenda nibyo biga cyangwa se ibindi ni science se ni social studies n'ibindi bintu nk'ibyo. Hano yitwereka ama resources kandi akenshi abari n'ay'ubuntu, ushaka washyira wenda free resources gita ibikwereka. Urukona izi n'imbuga ikazisobanura Khan Academy ati nta neza cyane ho kwigira, ushobora kubona ibintu byinshi cyane abari electricity, ama circuit n'ibindi bintu byinshi, ama videos practice n'ibindi spark notes. Noneho ugahita ubaza se website ndazivana, nta mpamvu yo kujya gushakisha ngo Khan Academy wenda ushobora no guhura n'itariyo barayitiye. Uhita ubigira ikayitugereza ayo link yose. Hano kanzeho wahita uyigeraho kuri website, urikubona ni web address n'ibindi nk'ibyo. Noneho umunyeshuri wiga imibare se cyangwa ibindi bintu bizamo amakarikire no gusolvinga ibintu by'ibibazo byaba bigoye cyangwa se bitagoranye, icyo ari cyo cyose nyamuneka abantu ngo bajya babona ibibazo ariko ibisubizo bikabagora bakajya ku mbuga ugasanga wenda zinacharging amafaranga menshi. ChatGPT kugeza uyu munsi ni ubuntu. Urugero wenda hano ushobora kuza ukayibwira ibi ngibi ukahereza nyine ikibazo cy'imibare, ntago wenda twavuga ngo kiroroshye cyangwa se wenda kiranakomeye cyane, ariko hano twabibwiye tuti give answers as complex numbers as needed. Hano duhita tuhereza ya equation yacu dushaka. Hano rero icyo ikora nta kindi, ihita ibikumanukurira uko igenda ibikora mu buryo navuga nyine bwihuse cyane. Niba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose nyamuneka, yaba ari ikimibare yaba ari physique kirimo karikire gikomeye mu buryo umwe cyangwa ubundi. Hano none yahise tubwira ati since both solutions are real numbers we don't need to use complex numbers. Nta mpamvu yo gukoresha complex numbers mu gihe dufite real numbers ku mpande zombi. Hano none duhita twebwe tuyisaba ko ibiduhindura muri complex numbers, hanyuma hano yita ya programinga ko wenda yari nyine yagize akantu ko kwibeshya niko navuga, hanyuma nitiduhereza igisubizo kiri mu buryo bwa complex. Iki rero ikibazo aho wakibona hose ushobora kuza ukagishyira muri ChatGPT yawe igahita igukorera akazi. Ubundi buryo ushobora kuyikoresha nk'umunyeshuri ChatGPT ushaka wenda kwiga isomo runaka, yaba ari amasomo ari academic, yaba ari amasomo ari practical cyangwa se professional studies, yaba ari amasomo ari social mu buzima busanzwe, icyo ari cyo cyose ushaka kwiga wenda ishoramari, byose uraza ukayibwira ukayisaba hanyuma ikabigukorera. Urugero twayibwiye tuti dushaka kwiga computer science, ukabitwigisha mu gihe cy'amezi 3. Tangira uduhereza outline ndetse na schedule cyangwa se ingengabihe aho tuzaba twiga amasaha 4 ku munsi, ariko kuwa gatatu no ku cyumweru ntitwige. Ibi rero yitubwira ati irishuwa cyane, ukwezi kwa mbere ni ibingibi, itwereka ibyo muziga nyine mu kwezi kwa mbere ni ibingibi, ukwezi kwa kabiri icyumweru cya mbere, mu kwezi kwa mbere nyine cya kabiri cya gatatu, gutyo ingengabihe igahita ibigukorera bya bindi byose uko muzagenda nyine byose network modules, database models, byose biba birimo HTML, Python, ubwo nyine mwagize muri coding byose. Noneho wibuke uba wayibwiye ko
uba yibwiye ko uzaboneka muri iriya minsi, ariko uretse iminsi 2 kuwa gatatu ndetse no ku cyumweru. Ibi rero byose ihita ibigutunganyiriza nk'uko uba wayibwiye. Urugero, dore ya schedule yacu, schedule for 4 hours per day except Wednesdays and Sundays. Wibuke twayibwiye tuti nyine dushaka kuzajya twiga iminsi 4 mu cyumweru, ariko hatarimo kuwa gatatu ndetse no n'iminsi yo ku cyumweru. Hano wibuke yari yatweretse nyine content, hano rero yabitweretse ati isaha imwe gusoma ku ngingo zinyuranye, indi saha tugakora practice ndetse n'imyitozo, indi saha tukareba ama video abyerekana, indi saha no tugakora review, twongera tugasubiramo tugakora revising. Rero no kuwa gatatu no ku cyumweru iminsi tuzaba turiho. Iyi nyine ni schedule niko tuzajya tubikora buri munsi, ya minsi tuzajya twiga na ya masaha niho yadukoreye schedule. Noneho hano kuwa gatatu tuzajya turuhuka, turuhuke nyine twishyiremo akandi gatege kugira ngo tuzaze twiga noneho nanone turimo neza. Hano wibuke ushobora kuyihereza iri personalized. Niba wenda ufite ikibazo runaka ukayibwira ikaba yagusolvingira ikibazo, tubona ufite ikibazo ari gimba niga cyane nkagira ikibazo runaka, ishobora kubikubwira kaguriza indi alternative yaduhaye nyine ni general. Noneho hano mbitanyimbira ati ikore nk'umuntu ukomeye cyane, umuscientiste mu bijyanye n'ikoranabuhanga. Noneho dutangire kwiga. Hano ivuga ati great, welcome to the world of computer science. Today we will be starting with an introduction to computer science. Irakomeza computer science ni iki, irakomeza CPU byose. Ushaka kuribwira uti go, okay, tugatangira byose. Umunsi wa mbere wa kabiri ibyo tuziga byose kagenda bikwereka. Start as day 1, itangire ku munsi wa mbere. Rukubona yatangiye bitubwira Python, print, hello world, nicyo kintu dutangirira muri computer science byose. Keep going, igakomeza uko ushaka kose. Rero ntago ari ngombwa nyine, dore hano tugeze ku munsi wa gatatu, ntago ari ngombwa we ngo uhitemo iri somo iryo ryose wahitamo. Iyi ni uburyo bw'ubuntu, free resource ushobora kwifashisha wiga ikintu icyo ari cyo cyose, isomo ryose mu ishuri se no mu buzima busanzwe. Noneho wenda uri umwarimu wigisha ikintu runaka, cyangwa se utanga amahugurwa mu buryo wenda bwa training se, cyangwa wigisha umuntu ku wundi. Si ngombwa ngo wigisha ahantu runaka mu kigo runaka, oya, ushobora kuba wigisha nyine abantu ku giti cyabo, individuals. Noneho ukaba ushaka ubundi bufasha cyangwa se kuba wakongera ubushobozi bwawe ukoresha muri uwo murimo. Hano rero ChatGPT nawe mwarimu iragufasha cyane. Hano twayibajije se ni ubuhe buryo ushobora kuyafashamo mwarimu cyangwa wa muntu wigisha. Cyambere ishobora kugufasha gusubiza ibibazo ubajijwe n'abanyeshuri cyangwa se abandi bantu bose uriho urigisha. Ishobora kuguhereza uburyo buri practical bwo gukora ibintu runaka, nyine ibyo bibazo ikayitwereka uburyo buri practical nk'uko naberetse uko uyikomandinga ikagufasha. Ishobora kugufasha kongera ubumenyi, kugongerera abanyeshuri se n'ibindi, ikagukorera analyse mu bintu runaka. Ishobora kugufasha mu buryo bwa personalized learning, ukayibwira ibyo ushaka cyangwa se ibyo abo uri kwigisha bashaka. Urugero wenda n'abana bari munsi y'imyaka 5 uri kubigisha ikintu runaka, urayibwira uti ndi kwigisha abantu b'imyaka 5, nkorera wenda study guide, ibintu nk'ibyo, classroom discussions n'ibindi bintu byinshi cyane. Niyo ushaka urakomeza ukayibwira mpaka creating learning resources. Wowe wabuze ibyo wigishirizaho, nyamuneka amanote ChatGPT irabigukorera. Hano uyitwara copy mu gihe guhereje note runaka. Improving language learning, ushaka kwiga ururimi, urugero ushaka kwiga icyesipanyolo, nka kwa kundi twayihereje ko dushaka kwiga ibijyanye na computer science, nawe waza ukayibwira ikagufasha, ndetse ukagenda unandika no text, hanyuma ukayibaza utse se wenda nabyanditse neza nkosora ibintu nk'ibyo ngibyo, ukayibwira wenda se ni ihe area ushaka ku improvinga muri urwo rurimi n'ibindi. Providing immediate feedback, ikahita iguhereza nyine igisubizo cyihuse cyane. Noneho twabibwiye tuti create a prompt for number 6 topic. Wibuke hano prompt ya 6 yari duhaye ni ibingibi: creating learning resources. Hano ni nka note cyangwa se ibintu nyine byafasha abantu kwiga. Ubwo ni ya manote, ibitabo, ama e-books n'ibindi. Noneho tuyereza hano topic, yani ibwiye gutya irabyibuka, ibuka iyo prompt wari wayihereje kare. Topic ni human rights for women in society. Hano rero nta kindi igukorera outline y'icyo kintu: introduction, definition of human rights, definition of women's rights n'ibindi byose. Nyine ni amanote cyangwa study guide igiye kuba yagukorera.
yego hano ukayibwira uti okay tutangirane na intro uyagure mu buryo bwose bushoboka. Hano ukayibwira ati keep going with other elements zose ziri muri introduction yageze kuba yagarukaho, byose kagenda bikubwira ugenda uyibwira kimwe no ushobora kuza wenda hano niba wenda ari hano v3 ukagakopia gutyo ukayibwira okay keep going cyangwa se extend this cyangwa se explain me more, byose wowe biterwa no kugenda uyibwira nyine urayitegeka. Ni robot, ni ikirobot ChatGPT, ni ikirobo urayitegeka hanyuma ikabigukorera byose icyo waba ushaka cyose. Rero yaba ari byo tweretse ndetse n'ibyo tutagiye wenda tugarukaho cyane, muri kubona ko hano ibagiye ibidukorera neza cyane muri bya bintu byose. Rero twayisabye nk'umwarimu ashobora kuba yayisaba nyine, nawe ushobora kugenda ushingira kuri ibi ngibi ugakora n'ubundi bushakashatsi bwawe bwihariye ukamenya gukoresha ikoranabuhanga rya ChatGPT. Nkwibutsa ChatGPT kuyikoresha ni ubuntu. Ushobora kujya muri Google yawe hanyuma ugashakishamo ijambo ChatGPT gusa, cyangwa se wenda ukandikamo OpenAI, ushobora kwandikamo OpenAI chat yego hano muri kubona openai.com, ariko nyine ya ChatGPT witwandaho introducing ChatGPT, none ugatwanda no kuri try ChatGPT. Ni ubuntu gusa ubu ngubu hari na ChatGPT plus ariyo yingi nyine ikora neza cyane, irihuta cyane. Impamvu hano nabanje kubikora mbere iyi ChatGPT nyine nuko isa nkaho ilaginga cyangwa ikagenda gake bitewe n'abantu benshi baba bari kuyikoresha. Hari n'igishobora kuyikoresha bakubwira bati bitewe n'ubwinshi bw'abantu bari kuyikoresha ubu ngubu urihangana ntabwo bikunda. Rero iyi ngiyi yo ya plus y'amadolari 20 irihuta cyane, ariko iyi ChatGPT 3.5 ariyo yingi turi gukoresha y'ubuntu ikora byose. Mu gihe waba ushaka ibirenzeho ushobora gukoresha improved Bing noneho yo irimo ChatGPT kane yihuta kandi ikora byose kandi ku buntu nyine. Usabwa no kujyaho kuri Bing hanyuma ugakora account ugatangira kuba wayikoresha ibintu byoroshye cyane. Niba utarasobanukirwa ChatGPT icyari cyo, nyamuneka wareba izi video zose ziragufasha nyine, nizo twakoze kuri Xmenya. Ngiyi bisobanura neza cyane, ngiyi kwereka uko wakorera amafaranga, ngiyi kwereka uko ushobora kuba wasaba akazi wifashije kwandika lettre, kwandika CV n'ubundi buryo bwose. Nyine izi video ushobora kuba wazireba. Nkwibutsa gukora like kuri iyi video umaze kureba nonaha, niba ubona hari ikintu wigiyemo. Ntiwibagirwe kandi no gukora subscribe niba uri mushya kuri YouTube channel, ariko cyane kuri no kuzugera kugira ngo ibiganiro nk'ibi bidasanzwe bijye bibageraho mu buryo bworoshye cyane. Mu biganiro bitatu tuzabereka uko ushobora kwifashisha ChatGPT wubaka gahunda za mudasobwa, wandika ibitabo ndetse ukanabigurisha kuri internet. Kora subscribe nyine kuri no kuzugera kugira ngo ibi byose ntibizagucika, ibiganiro byose bidasanzwe nk'ibisanzwe. Mwari kumwe nanjye Mr. Buda, Imana ibahezagire.